uko naburaye ndabigenza gute kweli? Sinanabwiye Rwera wapi kabisa. Kanze nje kuzenguruka mu maniga kuko nabigenje uko nta kundi byagenda. Ite wowe Ni byiza mwari mumeze mute? yego tumeze neza ariko tariki kugenza ntabwo kiraboneka. Kose nje narinje Wabuze ko waruje kuvumba. None twari twacana imbabura koko mwagiye mwihakabanga. imbabura. Narinje kureba Nyemeje. Ahubwo sarimo mumbwire ko mushaka. Ase waje ukanyara imigati iri mu gikoma. Utambwiye narimo ndamushaka cyane. Usanze agiye kandi agiye aratinda. Arashaka nde? Arashaka papa kandi yagiye. Apu niba ari papa yagiye. Naringize ngo Nyemeza waryamye bisa. Ubundi niwe nshaka. Reka mubwira azumubwira icyo mushakira. Oya nari bireka musangemo ngenda bibirwa. Mwarabyiyemeje pe. Ase wamuretse uzamushakira iki? Nyemeza bro. Yo, no, c'est bro. Kiri gute se bro? Yo, Meze gute? yeah. Kusema, siko sister warambye kudahari bro. Ndahari tu. Nyine bonye mu rugo nta kigenda nabatika musure tu. Ndahari. Sema, kamubaza. Bazarari yo. Sema, umwanya maze hano. Nambona nta n'umwotsi w'imbabura. Ntabwo mwatetse? Bali umunsi umwe twatangiye igisibo ntabwo twatetse ariko nyine mu kanya turateka nawe. Ni ntabwo Sema. Siko nanjye nafunze. Ahubwo ubu ndafutura hano ntari. Semana wabaye umusiramu ryari? Wenda kuza ntabwo uri umusiramu. Papa yohereje itike ngo tujye kurya ifitari kwa Nkemera. Mwana ufite itike? Yese mwana, muragenda biri seri? Yego mwana, niho tumaze iminsi tujya. Mwana yohereje amafaranga angahe? Icyatanu cyacu ko turi batatu. Mwana, ubwo icyo cyatanu ni icyanjye nawe nurampeti ari hirya. Reka. Itike ni yaje na sister na petit frère. Kose mwana. Ntabwo mwana reka tukarya redi gahoro gahoro mwana. Ngo iki? Reka turatega. Dore uko bimeze. Meze nkaho yigize umuvumbi uvumba mu gisibo akaza mu gitondo. Genda kavumbe rwavumbe n'uvumba n'abuvumbe mu kiriyo. Iyo mbere mu kiriyo hari icyayi n'ibindi. Ariko wowe wavumbye nabi pe. Ahubwo nataye twigendera hakiri kare. Shaka gataha Rwanda. Witonde na kuri urwo rutwe.